none turi wa gatatu Gicurasi, turahimbaza abatagatifu Filipo intumwa, Yakobo intumwa, Alexandre wa mbere na mutagatifu Yuvenali. Uri kuranye Dani, iyo ni Lumen TV. Reka tuvuge amateka ya mutagatifu Filipo intumwa. Filipo yavukiye i Betsaida we na Petero na Andreya, uko ari batatu babanje kuba abigishwa ba Yohani Batista mbere yo kuba abigishwa ba Yezu. Filipo ni washohoje kuri Yezu mu gihe cy'abanyamahanga bari batakambye bifuza kumubona. Filipo niwe kandi yabwiye Yezu ati, Nyagasani, twereke Imana Data dushira agahinda. Yezu nawe aramusubiza ati, umbonye ababonye Imana Data. Mutagatifu Filipo, udusabire. Reka tugaruke no ku mateka ya mutagatifu Yakobo muto intumwa. Yakobo mutagatifu intumwa twibuka uyu munsi bamwise muto kubera ko kumwitiranya na Yakobo mukuru wa Yohani intumwa. Yakobo yari mu muryango wa Yuda, akaba n'umubyara wa Yezu. Bavuga ko ku mubiri yari afite agashusho ka Yezu. Naho Yezu asubiriye mu ijuru, abamubwiraga abataramubonye bavuga ko yenda gusa na Yakobo. Yakobo muto yari afite nawe murumuna we batorewe rimwe kuba intumwa, mutagatifu Tadeyo intumwa. Nyuma ya Pentekosti, intumwa zagiye mu mahanga kwigisha. Yakobo muto aguma i Yerusalemu ngo yihatire kujijura Abayahudi. Yari afite ijambo cyane muri kiliziya ya mbere no mu nama muri Yerusalemu. Niwe ahagurutse avuga akurikiye Petero mutagatifu. Yasize ibaruwa nziza muri Bibiliya ntagatifu yahinduye Abayahudi benshi ndetse no mu bakomeye, bimutera cyane gutotezwa. Aho bigeze, abakuru b'Abayahudi baramufatisha bamwuriza irembo rya hekalu hejuru cyane. Mbere yo kumworeka hasi, babanje kumusaba ngo ababwire ukuri kwerekeye Yezu. Nuko mutagatifu Yakobo arabasubiza ati, kuki mumbaza ibyerekeye Kristo? Ubu yicaye iburyo bw'Imana Data, kandi umunsi umwe azagaruka mumubona ahagaze ku bicu. Nyamara imbaga y'abari bamuteze amatwi yeminaga inyigisho ze. Ariko kubera ishyari ry'abakuru b'Abayahudi boreka Yakobo hasi. Nyamara nubwo uko guhanuka hejuru cyane kwamuvunaguye, yabonye imbaraga zo gupfukama arasenga, asabira abo bishi be, avuga nk'uko Nyagasani Yezu yavuze ati, Nyagasani, babarire kuko batazi icyo bakora. Nuko amukubita inyundo mu mutwe baramwica, apfa ubwo. Hari muri 62. Mutagatifu Yakobo intumwa muto, udusabire. Reka tugaruke no ku mateka ya mutagatifu Alexandre na Antonina. I Constantinople ku munsi ngarukamwaka w'abahuye Imana, bibuka Alexandre w'umusirikare na Antonina wari umukobwa. Mu itotezwa ryabaye mu gihe cy'umwami Maximiyani, umutware Festus ategeka kujugunya uwo mukobwa Antonina mu ifuru, ariko Alexandre aramukiza mu ibanga. Bagurana imyenda, hanyuma Alexandre ajya mu kigwi cya Antonina. Nuko bombi babarizwa hamwe by'agashinyaguro, bacibwa ibiganza, batabwa mu muriro. Abatagatifu Alexandre na Antonina, mudusabire. Reka tugaruke no mu mateka ya mutagatifu Yuvenali. Yuvenali niwe wagizwe umwepiskopi wa mbere wa kiliziya ya Narini ho mu Butaliyani, abitewe na Papa Damas. Hari mu mwaka 368 nyuma y'ivuka rya Nyagasani Yezu Kristo. Yuvenali yari umuganga ukomoka iburasirazuba, akaba yararokoye Narini mu gihe Rigwani na Sarmatian b'abapagani bari bateye benda kubigarurira. Nuko igihe cy'iyo ntambara, Yuvenali yarasenze maze haba igitangaza, inkuba n'imirabyo biturutse mu ijuru bitera ababisha ubwoba, barahunga. Undi munsi hari abagerageje kumwicisha inkota, maze ayifatisha amenyo, maze abishi be batahwa n'ubwoba baramureka. Iyo ni nayo mpamvu ku mashusho benshi bagaragaza mutagatifu Yuvenali afite inkota mu kanwa. Yuvenali yayoboye ubwo bushyo bw'Imana bw'i Narini mu gihe cy'imyaka 70. Yuvenali yitabye Imana mu mwaka 376. Umubiri we ubitswe aho i Narini. Kiliziya Gatolika iza mutagatifu Yuvenali ku wa gatatu Gicurasi, akaba yaragijwe kiliziya y'i Narini ho mu Butaliyani. Mutagatifu Yuvenali, udusabire. Dusoje twifuriza abahimbaza abatagatifu Filipo, Yakobo, Alexandre wa mbere, Yuvenali kugira umunsi mwiza, n'amushuti z'Imana kandi bana Mariya mukomeze kugira umunsi mwiza.